Reka anongere mbifurize ibihe byiza, nizere ko mumeze neza. Reka nizere ko abantu mwese mudukurikiranye kabisa muri mu nkuta enye wongeyeho umujyi wa Kigali mukomeje kugenda mugira ibihe byiza. Yes, murabyumva neza rero, wenda ijwi ntabwo rimeze neza nk'ibisanzwe, ariko birumvikana turaza kugerageza kugenda turikoresha uko rimeze, tubahereza amakuru agiye atandukanye agezweho muri aya amasaha. Ni amakuru birumvikana aba ari update cyangwa se updated news. Kuri imikino tugenda duhera iwacu mu Rwanda, tuzenguruka hirya no hino ku isi, tureba ibigenda bivugwa. Turaza kuyahera muri ekipe ya Rayon Sport kabisa. Ku munsi w'ejo habaye inama, navuga ko ari inama idasanzwe, ariko nanone inama ifite icyo ivuze ahanini ku myiteguro y'ekipe ya Rayon Sport mu mikino y'umwaka utaha ya shampiyona. Ni inama y'inteko rusange ya Association Rayon Sport yabaye ku munsi w'ejo ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa karindwi, ibera ahitwa kuri Grazia Apartment. Niho yabereye kabisa, niho byabereye. Ubwo abantu bari kuri YouTube channel yacu, ngira ngo amafoto yo y'uburyo byari byifashe mu nama bari kugenda bayabona, genda babona updates gake gake kabisa y'uko ibintu byari bimeze muri rusange. Ubwo rero iki cyo ndi kubona kabisa ni uko abantu kuri YouTube kabisa bafite inyota yo kumenya neza imyanzuro yafatiwe muri iyi nama. Ahanini, ese iyi nama yari igamije iki? Ni ibiki byavugiwemo? Ni bande bari bayirimo? Byose rero muri kino kiganiro bigomba kuba birimo muri rusange. Ubwo rero ibitekerezo byanyu ndakomeza kugenda mbiha agaciro, mbisoma agake gake, nkurikirana uko muri kugenda mutuganiriza muri rusange, hanyuma ngende mbona ibyo muri kugenda mutangaza hirya no hino, ndi kugenda mbikurikirana neza. Ubwo birumvikana ndakomeza kugenda nganira namwe muri ubwo buryo, haba kuri YouTube ndaza kubona comment zanyu, ndetse no kuri page yacu ya Facebook birumvikana ndaza kuba mpari imeze neza. Reka amfate ku mazi gatoya amasegonda nka 15, ubundi ngaruke dutangira n'iyi nama muri rusange. Abareyo nizere ko nta n'umwe uraza gucikwa, kuko ibyavugiwemo ni ingirakamaro kandi bireba abareyo ba nyabo. Aha, ubwo rero twihuse cyane kabisa, nari mvuze amasegonda 15 ariko ntago arenze n'atanu. Reka duhite twihuta cyane kabisa, reka duhere kuri perezida. Ibyavuzwe na perezida cyangwa se ibyavuzwe byari bijyanye na perezida gushaka abaterankunga. Ubwo ngubwo ni ijambo rya perezida, nagiye mpayilayitinga buri ngingo nyine uko bagiye bazivuga. Gushaka abaterankunga, kongera amasezerano na Skol, abagabo kongera amasezerano na Skol, kugura imyenda y'abakinnyi, abagabo nyine kongera amasezerano na Skol, ndabona nabyo babivuzeho. Ekipe y'abagore nayo ndabona bayivuzeho ukuntu, academy iri i Nyanza nayo ndabona hari ukuntu bayivuzeho, amafaranga bagenda bayagabagabanya. Muri abaterankunga rero harimo Canal Plus, akarere ka Nyanza kagomba kujya kishyura miliyoni 100 nayo ko ku mwaka. Ubwo rero amasezerano akaba agomba kumara imyaka 4. Rayon Sport ishobora kuzitabira amarushanwa ya Super League muri Afurika. Nababwiye ko nagiye nkora highlights kugira ngo mubyumve neza. Umusaruro mu kibuga, season ya mbere Rayon Sport yabaye iya karindwi, season ya kabiri recrutement zakozwe n'abo. Habaho no guhindagura abatoza, ikipe iba iya kane muri shampiyona n'umwanya wa gatatu mu gikombe cy'Amahoro, Peace Cup. Iyo ni evaluation. Ubwo perezida yarimo asobanura neza byinshi. SG ntiyashyizweho kubera ko nta cash zari zihari zo kuba bamuhemba. Hanyuma hanarebemo kandi ibitarakozwe neza, harimo coordination ya fan clubs, harimo coordination ya fan club kabisa. Hanyuma perezida abajijwe ati: "Ese harakorwa iki kugira ngo abareyo bishime?" Umva ibyo yasubije: "Hashatswe umutoza umenyereye shampiyona yo mu Rwanda." Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, abakinnyi bamaze kugurwa, gusa hasigaye abakinnyi batatu bazaturuka hanze y'u Rwanda. Hazashyirwaho coordinateur wa fan club, ariwe azashyirwaho. Hanyuma Ndahiro Olivier we azaba umubitsi. Ubwo abareba bagenda babyumva neza, bigenda bicagagura gake gake. Hanyuma raporo y'umutungo kuva kuri 24 z'ukwa 10 2020 kugera kuri 30 z'ukwa gatandatu 2021. 971,000 niyo mafaranga nga komite nshya yatangiranye. Hanyuma fan club ndabona zaratanze amafaranga menshi. Ndabona zaratanze amafaranga menshi cyane kabisa. Ubwo rero bavuze n'ibiteganyijwe, harimo kugura abakinnyi bazatwara miliyoni 120. Ndabona harimo entraînement na match. Amafaranga yose bazayakoresha, bazakora local. Ni hatari. Bro, reka amite mbagezaho ikipe bazakoresha umwaka utaha. Ndabona naho yo bahise bayishyira hanze, kuko wenda uretse abo banyamahanga batatu bategereje kuba bagurwa, naho ubundi ikipe ntabwo izahinduka cyane. Abazamu ni batatu, harimo Twagirayezu Amani, hakabamo Hategekimana Bonheur ndetse na Hakizimana Adolphe. Ba myugariro ni umunani, harimo Mitima Isaac, Hirwa Jean Dodier, Ngendahimana Eric, Muvandimwe Jean Marie Vianney, Ishimwe Ganijuru Eri, harimo Nkurunziza Felicien, harimo Mucyo Didier Junior, harimo Nizeye Samuel. Abo hagati mu kibuga harimo Nishimwe Blaise, harimo Mbirizi Eric, harimo Rafael Osaluwe Olize, harimo Ishimwe Jackson Patrick, harimo Kanamugire Roger, harimo Ndekwe Felix ndetse na Mugisha Francois bakunze kwita Master, akinyabya mu nzove ku munsi w'ejo. Akareba ko ibintu byagenda neza kabisa, akareba ko yashyigikira ekipe y'umwaka utaha ikazitwara neza, kuko urabona bisa naho byanze byanze kabisa. Bisa naho bitagenze neza. Ubwo rero urabona abantu bari kumbaza ngo nsubiremo iriya ekipe yose, ngo nabivuze badahari. Atari kwe, ariko birumvikana, umuntu yanayisubiramo kabisa kabisa. Umuntu yanagira gutya akayisubiramo. Yagira gutya akayisubiramo, kuko ndabona abantu benshi bayimbaza kandi nari kuyitangaza. Ambwira ko hari abaje nyuma. Ariko ntabwo bigoye kabisa, ayisubiramo cyangwa basubize inyuma baze kuyumva neza, kuko kuyisubiramo nabyo, kuko amakuru ni menshi. Reka dukomeze n'andi makuru ahubwo, hanyuma bo baze gusubira inyuma gatoya, baraza kuyumva. Keka aribyo byadufasha. Mu bakina imbere harimo barindwi: harimo Leandre Willy Onana, harimo Tuyisenge Arsene, harimo Iradukunda Pascal, harimo Musa Esenu, harimo Iraguha Haji ndetse na Rudasingwa Prince. Hanyuma mu bateganywa kuba bakongerwamo neza cyane kabisa, harimo umuzamu umwe, harimo rutahizamu ukina aca ku ruhande ndetse na rutahizamu typical number 9. Basi ugira ngo iby'ingenzi simbifuza, kuko ndabona iminota yatujyanye. Ubwo rero reka twinjire mu yandi makuru, kuko ndabona iby'ingenzi byo umuntu aba yamaze kubisasanura neza. Iby'ingenzi hari ukuntu umuntu aba yamaze kubisasanura kabisa. Umuntu aba yagiye abinyuranyuramo gake gake. Kabare yo ndabona rwose ikintu cyitwa kwitabira, ewana bari tayari, bari tayari. Imyitozo nko ku munsi w'ejo bazakora imyitozo mu Nzove. Niyo makuru mfite. Ubwo rero umuntu w'umureyo uri tayari kabisa gushyigikira ekipe ye, yagira gutya rwose akinyabya mu Nzove ku munsi w'ejo. Yagira gutya nayo ndabona bayivuzeho ukuntu academy iri i Nyanza, nayo ndabona hari ukuntu bayivuzeho, amafaranga bagenda bayagabagabanya. Muri abaterankunga rero harimo Canal Plus, akarere ka Nyanza kagomba kujya kishyura miliyoni 100 nayo ko ku umwaka. Ubwo rero amasezerano akaba agomba kumara imyaka 4. Rayon Sport ishobora kuzitabira amarushanwa ya Super League muri Afurika. Nababwiye ko nagiye nkora highlights kugira ngo mubyumve neza. Umusaruro mu kibuga: season ya mbere Rayon Sport yabaye iya karindwi, season ya kabiri recrutement zakozwe n'abo habaho no guhindagura abatoza, ikipe iba iya kane muri shampiyona n'umwanya wa gatatu mu gikombe cy'Amahoro, Peace Cup. Iyo ni evaluation. Ubwo perezida yarimo asobanura neza byinshi. SG ntiyashyizweho kubera ko nta cash zari zihari zo kuba bamuhemba. Hanyuma hanarebemo kandi ibitarakozwe neza, harimo coordination ya fan clubs, harimo coordination ya fan club kabisa. Hanyuma perezida abajijwe ati: "Ese harakorwa iki kugira ngo abareyo bishime?" Umva ibyo yasubije: hashatswe umutoza umenyereye shampiyona yo mu Rwanda, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, abakinnyi bamaze kugurwa, gusa hasigaye abakinnyi batatu bazaturuka hanze y'u Rwanda. Hazashyirwaho coordinateur wa fan club, ariwe azashyirwaho. Hanyuma Ndahiro Olivier we azaba umubitsi. Ubwo abareba bagenda babyumva neza, bigenda bicagagura gake gake. Hanyuma raporo y'umutungo kuva kuri 24 z'ukwa 10 2020 kugera kuri 30 z'ukwa gatandatu 2021. 971,000 niyo mafaranga nga komite nshya yatangiranye. Hanyuma fan club ndabona zaratanze amafaranga menshi. Ndabona zaratanze amafaranga menshi cyane kabisa. Ubwo rero bavuze n'ibiteganyijwe, harimo kugura abakinnyi bazatwara miliyoni 120. Ndabona harimo entraînement na match. Amafaranga yose bazayakoresha, bazakora local. Ni hatari. Ubwo rero reka mpite mbagezaho ikipe bazakoresha umwaka utaha. Ndabona naho yo bahise bayishyira hanze, kuko wenda uretse abo banyamahanga batatu bategereje kuba bagurwa, naho ubundi ikipe ntabwo izahinduka cyane. Abazamu ni batatu, harimo Twagirayezu Amani, hakabamo Hategekimana Bonheur ndetse na Hakizimana Adolphe. Ba myugariro ni umunani, harimo Mitima Isaac, Hirwa Jean Dodier, Ngendahimana Eric, Muvandimwe Jean Marie Vianney, Ishimwe Ganijuru Eri, harimo Nkurunziza Felicien, harimo Mucyo Didier Junior, harimo Ndizeye Samuel. Abo hagati mu kibuga harimo Nishimwe Blaise, harimo Mbirizi Eric, harimo Rafael Osaluwe Olize, harimo Ishimwe Jackson Patrick, harimo Kanamugire Roger, harimo Ndekwe Felix ndetse na Mugisha Francois bakunze kwita Master.